kaza abantu abashyitsi mwadusura turabifuriza kugaruka bitugwe neza turabifuriza kugaruka bashyitsi mwadusuye ko tumeze nabi mu rugo abagashema yambiye so guys turacyakomeje kuba mu rugo rwa twenyine nta nkoko itamba nta nyoni iguruka turi no mu kirere cyacu twashyizemo zone netre nta ndege igomba gucaracara hejuru yacu rwose muri bikize mwebwe bana banje muri mukubo hi guys nkuko mwari musanzwe muyabona mwihangane nta kameramani dushaka mu rugo tugomba kwirwanaho igihe twihaye cy'ukwabuki tukacyubahiriza turi kwirwanaho na kamera n'abatari tubone mu kanya mwihangane muri komentari umuntu wavuze ngo tujyane muri dushe ubu turagiye ngewe njyana nawe oya arabyanze ariko ubwo yavuga gashu nyine ko ejo twari twanduye yavuga ngo tujyane muri dushe n'ubundi mwanajyanye cyangwa mwajyanye ntayi mumeze mute nje ntenya kujyana n'igitsina gore turabaramukije mu kivandimwe mumeze neza twe tumeze neza turasuje abantu bose dore nabyo njya kumwira ngo dutera amashyara abantu hari abadusuhuza hari n'abo twibagirwa rero tubasuhuza abamuhanga muraho dusuhuje abamatunguru Nyamirambo muraho matunguru ya aho niho nakuriye sha ewafe ubwo rero ngewe rero subuza abantu b'Ikanombe ntabwo muzi bamwita Mbarushimana Alphonse urungano rwanjye sha meze mti vuba cyane ndabasura dusuhuje abantu bose noneho mana yanjye byandi nababwiye guys gukora ikiganiro wireba n'ikibazo gikomeye again bafite amakuru meza rero uyu munsi natetse agahira ayo makuru akugereho kandi agushimishe nawe kwigisha guteka nawe kwigishaga abina kubuso so guys natetse bwa mbere nitekera byarambihiye umunsi byagenze uyu munsi byanryoheye ninde wakwigisha guteka ana kubuso habuze ninde guys bangore surprise baranekera n'amakuru nambifiteho damu naraye nubwo mwumva ngo turi mu kwabuki naraye mu kizu cyanjye nari mbizi ko utabura kubivuga mu kizu cyanjye nyine madamu mukuru we yabyaye muduha impundu mutubwire ngo twonwe twabyaye urumva nari naraye kwa muganga ariko rero ndara mu nzu yanjye nyine aravuga ati se ubu mpamagara umukozi bitaza kugucanga ndamubwira oya ntaza kugira irari rya rindi twaganiriyeho ejo bundi sorry oya nako ndavuga nti reka dukomeze umuhigo wacu ibyo bintu bishobora kukubaho wanuzewe guys ibyo bintu bishobora kukubaho ku buryo reka kariya urumva udahari kariya ni kamano imana iba impaye akaba ari kamano muri make rero uzi ukuntu urashaka kandi ko nzaga kasando kaba kabaye mano so ndavuga ariko iyo mano ntayo nshaka ndabyanze njyewe icyamamare so guys ni ibyo nyine nuko tumutunze barumva numiwe barumva ashanyaraye rero mu gitondo nanjye mba ndashyashyanye ndavuga ni reka ndebe ukuntu bino bintu mbikurikirana nteke hakiri kare nuko ngiye gushaka sinzi ngo babibika hehe nkakomeza nkahiga nkaba ndabibuze ariko ibyo naguyeho ndavuga reka nkoresha ibi ngibi urigitangaza ngewe cyakoze singiye kubabeshya kandi mbatere story ngewe urumva navuye kwa muganga ese wamenye icyabaye umuntu uzana amata barahakonkobotsa arahageze avuga ngo icyamamare se njya ku muhanda gufata amata mushaka mu gice burya ntabwo wari bugeyo nanjye namenye ubwenge ndamuhamagara burya njye namuhamagaye ndamubwira ati guys nunanga mu rugo
unanga mu rugo umbwire turavugana nyine mubwire ukuntu amata ndi buyafate ngize imana turahurira twahurira nafunguraga gutya kuri gate nawazi turabifuriza kugaruka ubwo muri make story yo kuntu ari kwa muganga arayibabwiye twabyaye muduhe impundu ababyeyi baze bavuze impundu bafite iki kintu ngo bagire ijwi rikakaye kandi ukavuga akajwi gato hari umuntu wavuze ngo ndabyibushye muri regime guys ni ukubera tuba twegereye kamera ntabwo mbyibushye ntabwo byibushye oya ndetse ko mba nyegeye nanjye ntabwo yegera urebe nk'uko njye nyegereye ndabona atabyibushye ari mwakongera muhanguka akagabo amena bahangariya amasinema bahangariya okay so rero niyo mpamvu mba negereye kamera niyo mpamvu mutubabarira ngiye inyuma nananuka ako ubundi ugomba no kugiramo gutya n'ibere rigashinga nk'iry'intuzi rigashinga ngewe maje kubyara abana bangahe kamera nka ririya bere rya bigogwe mu kubana banjye maje kose wigiramo gutya ubyitoze mere nk'aho mukonyine wagiye ahenereje wemenyereje kujya ahenereza bitoza ikibuno gifatiye gihamayo kimera gutya shareka mbabwize ukuri ikintu cyari cyarananiye kera nyine umukobwa kugenda nebye nk'abakwisi hari n'ingendo gisize guharara ugenda gutya njyewe birananira nuko utari ufite amaguru burya icyo gihe byari bigezweho ushaka iyo mbifatirana mba ndi umukobwa mwiza ushima imana mba ndi umugore ugenda nemye nirya byarananiye ngenda nk'abigabo ngenda nzi ariko nyine nibyo bana Uganda muri mutya abantu bambarara muraho cyakoze iyi vacances irasekeje noneho rero nari mfite n'ikizamini turiye show muri no minsi nubwo mwumva abana badahari nanjye mpuza akazi kose kajyanye no kwabuki kw'abantu babiri ndagakuze gashimishije sorry kamanze ngushimire mbere muhere uyu munsi mutubarira amezi 9 mushobora no kwikanga ariko ubundi kwabuki no kureka kibaye kwite kwabuki ukwezi kwabuki byari uburyohe pe byari ubuki bujojoba gusa pe byari ishasha so muhere uyu munsi mutubarira mubara amezi 9 ese bimeze biti muye mutegura kuza kuduhemba dushobora ahoda sorry oya ibi bihe tubayemo rwose bibuza umusaruro uyu mugore dusuhuje umuntu Freddy umugwaneza hariya n'umugwaneza ni mugwaneza mushuti wawe Fred akaba umububu cyane turamusuhuje aramaze iminsi adahari ariko iyo yaje arakwakwanya ibintu byose abishyira ku murongo oya arakwakwanya iki hoya nyine ahita areba nyine amavideo yose agakora like agakora comment turamushuhuje tumuhaye ikaze rero hama rero baravuga hanyuma ngende umushinga nahe ariko bamwereka turangiza ikiganiro navuga ikinyarwanda uvuga iki rero cyongereza perezida yadutegetse kujya tuvuga ikinyarwanda kandi muteze ururimi rwanyu imbere muvuga ururimi rwanyu neza ngiye kuvuga ikirundi turi abavandimwe tuzi abavandimwe turya abavandimwe turamusuhuje mushinga nahe rero mutabona ndimo ndirya gutya ni ukubera ndimo ndakora ikiganiro nireba ndimo ndirya bya hato na hato akamiriwari hano kameze nabi ariko we uzi ukuntu nagiraga fosete nziza kera none yaragiye kandi ngo abibone Imana ngo ibanga urunuka nta muntu Imana yanga
never nta muntu imana yanga cyakoze yanga ikibi niyo yanga ikibi n'igisa nacyo kandi icyo kibi kikaba kiri mu muntu ntabwo yakwanga umuntu yanga icyo kintu kimukoreramo kuko imana yabitwanga guys so rero nuko tubayeho muri konyo usanga ariko inshuti none se niyo waryama kutari bugaragare bugaragara cyane okay nuko uryama kiri mwabo dusuhuje abantu bose bari muri vacances rega ntabwo ari twenyine turi muri vacances nitwe se twenyine turi muri honeymoon reka oya abantu bose ndetse nuko bajyanye noneho narimo nerasitara abantu ambwira ati yewe nibwo mukibimenya se ati twe vacances tugomba kumara nk'akumweru kamwe twabirukanye ubwo rero reka ngiye kuryama haguruka ngiye gutanga akayi haguruka stand up please city properly today tugiye kuvuga akamaro guys tugiye kuvuga akamaro k'abantu bakundana begeranye begeranye ngize ngo n'abandi bakundana bahuje ibitsina ubwo nari nyuma abamaganye mu izina rya Yesu aho ngara umuntu wayobewe ngo ahana amaturo yarengeye ayo maturo aho yarengeye niyo nahahishije uyu munsi niyo wahishije uyu munsi nazo amaturo ubundi wamunganira atanu tuzashaka umubitsi inama mwatugiriye nizo ku kimwe tuzakora amateraniro meza guys turabararitse ku cyumweru tuzadufite amateraniro meza fire what you call fire azaba ari mu muriro mwitegure Bishop Gashema azaba afite imbaraga nyinshi cyane umwana w'Imana cyane uwo munsi rero ako wowe kutagiza na tuno tuntu ngerega mba mtibushe mwana ngenda neza suzuguna batwita dusembayo batwita ngo ni kumanya Yesu Kristo nani ubwo uratinyutse kanabivuga undi umuntu ubaye meze neza nta muntu twakomanya ko abafite ngewe peace sineza no kutuzana ndabijarega ngewe so abantu rero mufite twakomanya ko mugerageze murye muhombanuke tuje kubwira abantu iki se ndabizi ndashaka ngo tuganire ariko mbere ko tuganira dukumbuye story zawe zo mu Rwanda guys dusangiza ka story kamwe ubundi mpite mbabwira tugiye gukora bato hano ngewe ndi wa muntu ukunda urukundo rwanjye mbashaka ko duhorana mane bebe hari n'umuntu ukunda rwa rukundo kuri telefone uze rimwe mu kwezi cyangwa rimwe mu mwaka kuko duhoranye naguhaga tugiye kubiganiraho namwe mukora list dukomenti hari umuntu ujya muri relationship akumva umukunzi we bagumana buri munsi aratamubonye bari ikibazo ubwo ni nkande none urugero ngewe ubwo ni twese noneho hari abandi rero bakunda rwa rukundo kuvuga ati ngewe rimwe mu kwezi pe ariko nanjye ndabaza kubatera stories z'ukuntu nanjye njya gushaka nasengaga umugabo utaha muri weekend gusa ariko guys ntago nakongera kubisengera ndatwagiye bantere story ubundi tujye muri debate namwe mujye muri comment mujye mutubwira wowe ukunda relationship muri kumwe igihe cyose cyangwa ukunda yindi iri kure ku buryo ngo utazamuhagada story mu bwana tutere story nk'amanyanga wigeze so guys rero hagatonga ndabona umugore yancuyuye agucuye gute kunkoresha cyane si wakoraga siporo mu kanya guys yarimo gutera pompage mu kanya ariko nta kintu nazajya mvuga ariko ntabwo reka tabangiye nawe njya mvuga urumva yakoraga mu kanya gym pompage simbizi impamvu agiye yakoraga pompage guruvango kuryama nta gutera uyu mugore bisaba kuba ngaho uvuga hariya waruvuze ku iki mvuga iki tugatera story zo mu bwana bwawe turazikumbuye
dutere agastori kawe ko mu bwana zose ko buzizimbwira ngo uvuga iki oya hari uzi ko hari ikintu uvuga ngatangara nanjye mba nibuka ukuri mba nazi nako erega ntago wazimarayo okay tubwire nk'agakoryo wigeze gukora mu kiri umwana umwana mvuga ni muri ni erevo ni orevo kugera muri erevo nka sina 5 nk'agakoryo wakoze mu buzima bwawe utaribagirwa reka ngavuga n'ubundi nagasabe imbabazi ni danger uri mama wanyu na dada wawe mama sedi ya mbi ngaho da n'abasadi bagakoreye habaye iki uyu mubyeyi wawe ari umubyeyi naho ubundi wageze nawe ujya kubagana mu rugo rw'abantu umuntu wanga amafuti niwe cyesho nayo ndakizi ndi ku ishuri rero ntuzariya nigaga orevo bya bindi usanga abana bavuga okay niba aya mafaranga nayo nayakuye mu Mutara akaba yashize yakampigire n'i Kigali ndahaguruka njye Kigali uvuye ku ishuri cyangwa uvuye mu rugo uvuye ku ishuri ngwiki yes uzajyaga gushya abeshye narwaye barandikura ndataha aho gutaha mu rugo ujya i Kigali abantu benshi ndabizi bijya bibaho ndaza mbwira mama sedi ntuzi n'ikindi kiriya gihe nta telefone zabagaho 2005 kare waje gutyo pa umugwaho yes nsanga ari no ku kazi kubera mu rugo araza arahansanga ndaje ndamubwira nti ati se kandi ko waje igihe cyo kwiga ndamubwira n'ikindi ishuri banyirukanye school fees bati school fees wazibuze uti ntiyaba baba ntiburya surabizi bararwaye bose ubu bose bari hasi cyane ubu bararwara ku buryo ubura school fees ni cyane pe nangahe ndayamubwiye arayankubisa mana pocket money buriya turi inshuti cyane shoppingira n'utuntu twenda tw'udusirimu manuka ameze neza ndyoshye school fees warayishyuye kera karabaye njye najyaga gutangira ishuri najyaga gutangira papa yanyishyuriye mba ndakomotse rero ariko abana bose bo mu Mutara niko bigenda siko batajya bishyura birirwa na school fees mbaza uti se byagenze bite kumbe mu gihe nari ndimo manuka yahamagaye wawe nahamagara ndetse yari guhamagara kuki ahubwo mu gihe nari ndimo manuka mama nawe yari arimo ajya i Kigali ajya kwa Masedi arasura sinibuka ibyari bimuzanye ajya no kureba mama Sedi ati se numvise ngo mwararembye turi byarinde by'amagiripe n'udukorora ngaho numva ngo mwese mwari hasi mwabuze na school fees z'abana ati byo bibwiwe nande tukashima vuya my god iroko mama manutse yarakaye ahita ku ishuri ariko ibintu mama banabizi ajya bireba nawe uzi ko icyo kintu ntarakimuganirizaho ibyo yankoreye abaratashye aho kugira ngo ace ku ishuri ambwira ati ibi barawakoze yahise abibwira papa twagiye kujya kuri asembo mu gitondo papa yahageze kuri asembo abwira headmaster ati rero iyi mbwa yanjye ndayishaka nyicire ku mpuza nayisigaye nyishyinguye mumfashe kuyishyingura tazagira n'uwinukira aya kwana mbona papa namubonye imbere yanjye ndavuga karabaye muri iki se kandi wa mugore nabonaga dutangiye kugira
batangiye kwiga. Okay. Urumva nagiye kubona mbona rero papa kurasemba agatima gakubita no papa yabimenye azanywe n'iki ko atajya nsura ntabwo najyaga nsurwa ku ishuri yakareka ko hari hafi ndavuga nti ndapfuye noneho yakumva numva ati the master timuzi igihagaritse uyu mubyeyi hano. Yes. Uyu mwana rero mureba ni ngaho karabaye Gashema vayo hano ndagenda negera papa niba umubyeyi unkunda aragusheje ndabyemera mbabarira winkubitira kuri asemba mbabarira wa mubyeyi we wa mubyeyi ndi mukarupiyeri rwose nakosheje yego ni n'ubwa mbere nkoze irikosa mbabarira nanjye wimpanira kuri asemba yo nizere ko yakumvishe aranyumvishe kotisi ati rero bigawe yari yaje n'igita gifite aho ngaho inkoni ye yitwazaga ngo yinkubitire kuri hasi. Headmaster ati rero tumubyeyi hano arashaka guhanira umwana we imbere y'amaso yanyu namwe mutazabikora. Papa wanjye ati burya njye nihindutse ati ndamukubitira mu umwana ndamukubitira muri ofisi yawe ahubwo ndamuhanira mu maso yawe. Ndagenda akubitimbwa si yanakubabarira we ko wumva byari byageze yamwitiye mu ntuza kwa Headmaster. Noneho abana bagaruka bagira ngo Gashema bamwishe nanjye nza niyumanganyije papa wanjye yambabariye ntiyambabariye kumva akabuno kashyushye kashyushye sha ariko warakubiswe pe uko njye banza narinze ndarinze kwiga nta mwarimu rero mama Sedi niwe nakoshereje mbaho noneho ufite ipfunwe mfite ipfunwe naza ni Kigali nkanga nkumva sinshaka kujyayo kuko yanga amafuti n'igisa nayo. Mwaje kwiyunga gute se urumva aho nkuriye naramusanze namubwira ikintu kinzanye imbere yawe no gusaba imbabazi ko imbabazi muri arega ishuri nyine ubwana kubumbugandereza habamo amafuti menshi kandi ubugomba niyo mpamvu nyine usanga ngo tuba twaragiye ku ishuri tuba tugomba gukura. So rero narayisabye imbabazi kandi kuko naje gusanga ibyo bintu rega n'amafuti undi mwana wese wabyumvaho nawe ni amafuti guys nsaba imbabazi umubyeyi arambabarira aranyakira n'abandi bafite amafuti yabo. Ureze ikintu cyatumaga mukunda none nagize kuba ndavuga ku mana nk'ubu ko ukuntu twari inshuti tuzongera kuba inshuti. Njya gutangira ishuri njya gutangira ntuza secondary uzi ngo yampaye iki yarambwiye ati twari inshuti cyane no kuva na kera buriya yarambwiye ati yaravuze ati Gashema azi Kigali ngewe mu shopping ibintu ajyana ku ishuri. Okay. Ndaza nzi Kigali uzi ikintu yampaye yampaye isahane y'idongo oya ibyo ngibyo equipment zindi tuzireke ahubwo tujye ku bintu byansekeje. Nageze ku ishuri nkasanga nta mumaro nageze ku ishuri nsanga nta mumaro yarazi ko amashuri y'abana be bigagamo hano i Kigali no mu Mutara de Konta ariko abana mu makiro aho bajya hose barabikora. Yamaye isahane y'idongo ndumva yarampaye ebyiri aguha mayonnaise mayonnaise bureba umwana wo mu cyaro ntazi byari byo amasukari n'isukari kandi ku ishuri karabaye amasukari ibiyiko n'icyuma ngo kizajya gikata bureba ngo ushyiremo umugati abize Kiziguro bariye bureba muri bangahe nanjye wize matazi ntago nigeze ndya uzengeze ku ishuri bureba igihe kinini uzengeze ku ishuri twari tumeze neza. Urumva ngeze ku ishuri nyine mama Sedi musaba imbabazi yava kuri ibyo ngibyo
turi kuri yanuza turi kuri bya bintu nageze ku ishuri ntibigire icyo bimarira gusha so guys muri hangana twari duhinduyeho ibintu gake twe twakomeje nyine nibyo nyine imvune z'abahanzi tugeze ku ishuri leta tureba neza abafana nicyo mubereyeho ikintu cyitwa bureba na mayoneze mbyo byagutangaje oya ese ntabwo mwajyaga murya amagi ku ishuri amagi ariko njye nariye amagi pe abantu twasangiye amagi nshobora kuba nyiririya ndabashoboje yego oya upara kuyirya mu biryo mu kuminjira se ndavuga kugira ngo mbone ikintu cyitwa amagi nkibonanye wowe niba baranabitekaga simbizi no bamenyaga ariko ntabwo babura kubiteka mu nyama se mwateka iki simbizi so ku ishuri rero ikintu cyitwa mayoneze n'icyitwa ya bureba buri mwana wese yaravugaga ati nsigira nanjye oya se igahita ishira oya ishobora kuba itaramaze umunsi bujuje abantu babikaga ibintu byabo muri mari noneho nanjye amavuta y'inka yanjye yashira ababwira nti nanjye nabahaye kuki kuri bureba kuri mayoneze mbaha no kuri bureba murampa nanjye ku mavuta y'inka ahubwo wowe nari nzi ko wagurishije amavuta bureba ngo baguhe amavuta y'inka amavuta y'inka sinari ariko yaburanye byose nabaga mbifite byose wabaga ubifite kuko yari yabimpaye so rero umubyeyi n'ubu sindakura yego umwami Yesu wakongera ukagira mayoneze reka nkubaze kuko ukeneye mayoneze ntabwo mayoneze ayirya wumve nk'umuntu niwe unanutse ariko njye n'indi uyirya ubundi si yaje ubona n'ubundi atongera akanzanira utuntu rega nta mwana ukura ahora ari umwana turamusuhuje abagashema yambije turacyongera gusuhuza se reka noneho ducapurishe uko tugiye ako namwe mutubwire udushya twanyu twabayeho ku ishuri ndagira ngo ni njyewe njyenyine nababwiye uwo mukobwa yahaye gift akaryamana izo nkweto bamuhaye akiyorosa turamusuhuje godi wacu tunamusuhuje ariko guys mujya muhamagara za nimero iwe yarazitanze yaryo Johnny Kataringa mujya muhamagara ko turi mu bihe by'ibirori mujya mumuhamagara ngo abatekere mwagize anniversary mwagize amakwe turaze ko bitaho ikindi abashaka gashema ngo mwaramubuze babwiye ya mpuza yawe reka mbabwize ukuri banamwita Gashema Deus kuri Instagram rero fisi twampaye konji none na konjiye ntabwo dufite ukuntu dukonekitanye ngo ashireho nyine kwaje ashyiraho iki yashyiraho Instagram yanjye urumva kubera ko turi gukoresha muyishake turi kwiranja dukoresheje ibyacu ninzagira nzabishyiraho dushyireho Instagram ariko of course mujyeho yitwa Gashema Deus mujyeho mu following mu mwandikire ushaka kugira ikibazo guys hari abantu batazi ko Instagram urahamagara nimba umushaka muhamagare umubwire icyifuzo cyawe uzampamagara azaba ari nawe muntu wa mbere umpamagaye sindayihamagarwaho sinzi ngo bivahe bijyahe mu mwana umuturage murabyumva umwana wavuye Matunguru Nyamirambo buhoro arimo aragenda yiga nta nubwo yari azi ko TikTok bahamagara nubwo yari azi ko bandikirana ariko byose birakorwa hanyuma rero ngaho tubwire dusoza tubwire wowe ubona ingaruka ubona ikibi cyo kuba mwakora urukundo ruri kure long distance relationship ubona ikibi cyayo ari ikihe iyo long ntuza rero relationship ugiye se kandi wamubwira yabavuye mu kiganiro ngo yakamwana n'abandagiye ndandambara ya ndero avuga ati ngo akunda Gashema yavuye mu kiganiro nyine avuyemo arabikunda nyine ngo ubaye nka yakamwana ugiye gusura se kandi izina rya Yesu nta kantu mwumvara sorry umusegonda ngiye numva naba ngiye gukora ibyo bintu nta kantu mwumva mwe tana twumva tubwire rata dukore twitahire
love long relationship ariko nanjye rero ubwo nubwo uyu mugore ayivuga nanjye hari ikintu cyatubayeho ngo utera uburezi agomba kubwibanza uyu mugore nanjye ngira ntyana ariko wa mugore waretse nka kwikoza ahantu ukajyayo abana bakiga neza ukagira ute nanjye ko nzajya mfata umwanya nkazajya nza kubareba si ngombwa mvuga igihugu nanjye ngiye kubatwaramo umugore atereka reka ariko yari yabyemeye ngewe reka mbabwize yari yabyemeye umugore sinzi abantu baje kumujya mu matwi bati buriya umugore niba aruvuyemo menya ngo umugabo yarara yinjije undi umugore rero aba bivuyemo ati burya bya bintu ubwo nashakaga amapasiporo n'ibikina y'abana n'ibiki ngo akonkoboke umugore aba bivuyemo none nawe asaziye i Masaka reka mbabwire ngewe reka mbabwire rati ukuntu byagenze numva iyo umuntu agishaka aba ari umwana nta kintu kimwe abazi pe ntabwo abazi iyo biva n'iyo bijya noneho nari mfite plan kuva na kera nyine yo kuzajya muri icyo gihugu to hari ibintu nagombaga kujya gukorayo n'ibintu nagombaga kujya kwiga n'abana nyine twari tugifite iyo myumvire y'uko abana iyo batigiye mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa batigiye aho ngaho hari ahantu nyine harenze kandi mu Rwanda turigisha guys turigisha abana bacu bafite noneho abimbwiye ngewe abandi si ukuva mu Rwanda intwari yacu ngo tumutore ngongera urumva noneho urumva nyine nababwiye ko nyine ugikora ubukwe nta kintu na kimwe ubuze nyine uba wumva ari ibyo nyine twitegereje kumva nta kibazo rwose umugabo kuba yasigara ku rugo wenyine ukumva rwose nta kibazo tuzaba tuvugana kuri telefoni nta kibazo nta mutima mubi ariko abantu bakuru baba bazi ibyo bintu baba barabiciyemo baba babizi rero babireba ati umugabo n'ingenda azajya atahana udutekawe si ibyo n'udutekawe reka nkubwize urugo rusubira inyuma guys reka mbabwire ibyo ari byo umugabo arabyutse agiye mu kazi yatekereza iterambere muri urwo rugo aho ngaho abaza bagiye mu kazi ngo bigende bite so kugira ngo urugo rutere imbere reka nkubaze ku buryo wowe Gashema wakwibuka avuga ati uru rugo rero intebe zimeze ukuntu reka nzihindure iterambere n'intebe oya nayo mafaranga rero wabukorera waba uri kuyakorera uyajyana hariya mu kindi gihugu aha ngaha ntabwo wakwiruka kugura ibibanza singaha hondi ngera ata niko ndi kubyumva nako oya abantu bakuru bo barambwiye ati peace ubuze iki mu Rwanda ni igiki abana babuze school fees babuze iki wagumanye n'umugabo wawe iyo abantu muri kumwe ko mufatanya mukakora ibintu byose mufatanyije so rero guys yagiye kure ibyo bitekerezo rero yaransabye murumva nanjye sinabibona kubera yuko nanjye ibyo napanze byaranze singiye kubagira inama nanjye ubwanjye byarananiye ibiki cyakora iyo nama nayo ngiye kubagira singiye byaciye yo kugenda hanze ntabwo ari byiza inama nanjye ubwanjye bitarakunze ntabwo ari byiza rati icyo ndi kubabwira gusa mubona biri nyine mubona inyungu iri uko mwagiye hanze simbabujije kujyayo jyayo ariko wa muntu uri hanze haranira kumera nk'uko wari umeze uri kumwe n'umukunzi wawe niho hazamo intonganya ngo nyereka video call uri he yarangiza yamara kumwe akajya mu buriri akambara ibintu byo kurarana agafata selfie bakavugana bamara kuvugana akabarambitsa hasi agakubitamo noneho n'ikindi ariko rega hariho ibyo ngibyo nanone nuko ari byo tugena ari nubwo bigenwa n'iminsi nibyo ndi kuvuga yes navuze ati biri ngombwa nyaboneka bikore ariko hari abantu batabikunda bavuga ati ngiye ntabwo nabana n'umugabo mu nzu azajya aza rimwe mu mwaka kandi barahari baraza kwitubwira muri comment azajya aza rimwe mu mwaka ngo abagabo ngo barastress I don't know. So guys reka dusabe wamagana abagore n'abagabo bajye babana mu gihe umuntu abyanze pe mujya gushaka ubuzima mugende gushaka ubuzima
ariko guys mwashaka ubuzima mutabushaka mbera ngo naho imodoka yaciye ntihaca urwango kandi ikomeza ihacangira nahamenyera ugasanga urwo rukundo rurakomeza runazamuka rwo hagati y'umuhanda na ntuza n'iyo modoka aho ndasigaye nsigamigana usuye nde wowe nsigamigana nsize urije rero tugiye guteka mutabona turimo turagira vuba ngo tugende uyu munsi nibyo batetse saa sita niyo batetse ngiye guteka ariko wamugana wabereka ibintu ugiye kumutekera tukaza gusangira namwe birakunda se ndabafotora so guys Imana ibarinde nitabarinda mwirinde sinamuro zibagiriye asa ngaho bayi rero ngiye namarata mwebwe mubiterwa n'igihari gusa niba ngombwa kujya mu kazi iminsi ikagutegeka ko uri kure y'umukunzi wawe zirikana ko iterambere ry'urugo mwese ribareba kandi mwirinde gufuhagura kuko wagiye oya buryo ukunda uramufuhira ahubwo ujye uhora umwizeye ari we wagiye ese gufuhubona ari byiza ari we wagiye ubimfura hata gufuha si byiza guys muzafuha wafushyeho ndabibona so sorry narimenye ibanga ry'urugo Imana ibarinde ibyo bintu uvuze uzagaruka hano tubiganireho ibintu byo gufuha turabibabwiye ejo ibintu byo gufuha tubigaruke nzagutsinda tuzadukora debate yihe yo gufuha no kudafuha See you guys, we love you. Mukore like, share, comment, subscribe. Turabakunda cyane. Mani barinde.